Lospo. Kongiye kubasura kuri bakunzi ba Lost Talent Rwanda aho muherere hirya no hino mu gihugu twizere ko mumeze neza ndetse n'abari hanze yacyo namwe twizere ko mumeze neza uwiteka komeza kugenda abarinda abizihiza umunsi wa Noheli twizere ko namwe wakomeje kugenda ubaryohera cyangwa se ubabera mwiza ubwo kandi ntabwo twakwibagirwa abababaye abari mu mazimbohe ndetse n'abari mu bitaro mwese uwiteka komeze kugenda abitaho Turaza guca mu makuru atandukanye turaza guca mu ikipe ya Rayon Sports akomeje kugenda avugwamo ba rutahizamu batandukanye ngo baba baramaze kurangizanya n'ikipe ya Rayon Sports Sibyo gusa ariko turaza guca muri Kiyovu Sport amarira ni menshi ku bayovu uwitwa Jovenal nyuma yo gutera umugongo Kiyovu Sport akimanukira mu cyiciro cya kabiri akisabira ekipe yo mu cyiciro cya kabiri ko ariyo bakomezanya ngo na BC yayo ndetse BC Kiyovu Sport yagendagamo mushobora kubona muri phase retour ekipe ya Kiyovu Sport igenda muri Coastal Sounds Turaza guca no mu ikipe y'igihugu Amavubi ishobora gusimbura Uganda Cranes mu mikino ya cani aho iyi Uganda yamaze gusezera mu mikino ya cani kubera ikibazo cya mikoro. Reka tugaruke rero turebera hamwe ayo makuru yose tubafitiye icyo wowe usabwa ni ugukora subscribe ukareba hejuru ahantu hari akazogera ugakandaho kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro ujye ubasha kudukurikirana mu bambere. Reka makuru yacu tuyahere mu ikipe ya Rayon Sport isaro ry'i Nyanza muri ikipe ya Rayon Sport akomeje kugenda havugwamo amakuru menshi nyuma yaho Fazale irangiye iyi kipe iri ku mwanya wa gatanu nyamara ni mu gihe mbere yuko iki n'imikino ibiri yari iri ku mwanya wa mbere kandi irusha amakipe ayikurikiye amanota ane kuri ubu ngubu rero ikipe ya Rayon Sport iri ku mwanya wa gatanu iyi kipe ngo igomba gukubura ariko kandi irongeramo ngo abakinnyi bakomeye byo ku rwego rwo hejuru Ni ikipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda yifuza abarutahizamu batandukanye yaba abakina hano mu Rwanda ndetse n'abakina hanze y'u Rwanda yakomeje kugenda iganiriza abarutahizamu bagiye batandukanye harimo rutahizamu ukinira ikipe ya Musanze uwo bita Peter Ni ikipe ya Rayon Sports yakomeje gutera intambwe yereka ikipe ya Musanze ko yifuza rutahizamu wayo Peter nubwo ikipe ya Musanze yaje kuyitera utwatsi ibabwira ko Peter atagurishwa Ariko ikipe ya Rayon Sports ntiyigeze ikura y'amaso yakomeje kugenda ikomanga ndetse ngo kuri ubu ibiganiro bikaba bigeze kure hagati y'ikipe ya Rayon Sports na rutahizamu ikipe ya Musanze bita Peter sibyo gusa ariko n'ikipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda ishaka ba rutahizamu bagiye batandukanye kuri ubu ngubu ariko nyine nkuko dukomeza kugenda tubikesha bamwe mu bari mu ikipe ya Rayon Sports nuko ngo imbaraga nyinshi bazerekeje kuri uyu rutahizamu w'ikipe ya Musanze siwe gusa ariko uwitwa Yafes Mubiru twakomeje kugenda tugaruka kuri Yafes Mubiru tuvuga ku bye ni ikipe ya Rayon Sports ikipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda itera intambwe yegera Sunrise ibabwira ati ibyo twakoze kuri Jules Ulimwengu amafaranga twabahaye kuri Jules Ulimwengu dushobora no kuyarenza noneho kuri inshuro tukaba twagura Yafes Mubiru ati kubera ko tubona ari umwe muri barutahizamu dukeneye mu ikipe ya Rayon Sports Byumvikane ko ikipe ya Rayon Sports itari kwiruka kuri barutahizamu bo hanze y'u Rwanda kuri ubu ngubu imbaraga nyinshi izishize kuri barutahizamu bakina hano mu Rwanda byumvikane ko uwitwa Yafes Mubiru ni umwe mu bakinnyi ikipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda yifuza ndetse na rutahizamu Peter w'ikipe ya Musanze akaba ari umwe mu bakinnyi bataha izamu cyangwa se bakina ku icyenda ngo hagomba kuvamo umwe muri bo ugomba kuza mu ikipe ya Rayon Sports akaza gufatanya na Rudasingwa Prince ndetse na Musa SM Byumvikane ko uwitwa Traore ndetse na Musa Kamara abangaba ngo mu mipango mishya ikipe ya Rayon Sports cyase muri phase retour ntago ikipe ya Rayon Sports iri kubabona neza ku buryo binashoboka ko bashobora kwicarana n'abakinnyi babiri bombi bakaba basesa amasezerano ikongeramo umukinnyi umwe uje gusimbura aba ba rutahizamu uko ni ukuvuga ngo Musa Esenu ndetse na Dasingwa Prince nibo ba rutahizamu ekipe ya Rayon Sports ishobora kugumana muri sezo itaha muri ba rutahizamu yari fite yamukomeza kugenda mutwihangana kubera ko ijwi nyine murabyumva ntabwo rimeze neza yatukaba dufite rwose ikibazo cy'uburwayi mukomeze kugenda rwose mwihanganira ijwi uburyo mukomeza kugenda muryumva gusa amakuru yo arabageraho
L'équipe ya Rayon Sport kandi yegereye umukinnyi Ruvumu Etienne Nzinga nubwo umutoza w'ikipe ya Rayon Sport ari Ngingo Francis Christian yababwiye ko mu bakinnyi abona yuko adakeneye uwitwa Ruvumu atarimo. Nyuma yuko ekipi ya Rayon Sport ikomeje kugenda igaragaza yuko yifuza Ruvumu, byakomeje kugenda bivuga ko ekipi ya Rayon Sport iri mu biganiro no kugira ngo ibe yazana umukinnyi Ruvumu Etienne Nzinga ndetse na Youssef Lab. Ekipi ya Rayon Sport rero uwitwara Ngingo Francis Christian yabwiye ati Youssef nta kibazo Youssef we mwamuzana atari ko Ruvumu ntago mukeneye kuri ubu ngubu. Amakuru akomeza kugenda agera kuri Lost Talent Rwanda nuko ikipe yo mu gihugu cya Uganda bita Diable Noir nayo yakomeje kugenda igaragaza ko yifuza Ruvumu Etienne Nzinga ndetse Ruvumu akaba akomeje ibiganiro n'iyo kipe yo muri Congo Diable Noir, aho ngo ibiganiro bishobora kuba binageze kure. Sibyo gusa ariko muri ekipe ya Rayon Sport ngo nago bigeze bakuraya amaso, nubwo hari Ngingo Francis Christian yakomeje kugenda abereka ko Ruvumu atari umwe mu bakinnyi akeneye, ariko ngo muri Rayon Sport bo babona yuko Ruvumu ashobora kuza aba kimwe mu bisubizo by'abakinnyi ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda yifuza, cyane cyane ariko mu bakina hariya ku 10 bavuga bati rwose ashobora kuza akaba yafasha Ndekwe Flex ndetse n'umukinnyi Mbirizi Eric. Ati rero byumvikane ko Ruvumu turamukeneye, ubwo byumvikane ko Ruvumu aramutse abonetse mu ikipe ya Rayon Sport muri uyu mwaka w'imikino yaba iguze abanyamahanga babiri bashobora kuzabona umwanya ubanzamo, nubwo bikomeza kugenda bivuga ko atari bo gusa ekipi ya Rayon Sport ikomeza kugenda yifuza, dore ko ngo ari ekipi ya Rayon Sport ishaka kongeramo na myugariro ukina mu mutima wa defense. Mana nzakarema gakumba nkuko byakomeje kugenda bigaragara n'ekipe ya Rayon Sport ifite ikibazo muri ba myugaro cyangwa se central defense, aho ekipe nkuko byakomeje kugenda bigaragara ku mukino wa nyuma wa fazale ekipe ya Rayon Sport yakinnye ubwo yakinaga n'ekipe ya Gasogi United, umutoza ari Ngingo Francis Christian yahisemo gufata uwitwa Felicien usanzwe ukina kuri kabiri amuhengeka mu mutima wa defense, bijyanye n'uko nyine yatakarije icyizere Ngendahimana Eric, biza gutuma rero umutoza afata icyemezo cyo gufata uyu mwana Felicien yakuye muri Espoir amukinisha kuri kabiri. Byumvikane ko Ngendahimana Eric nawe nta mwanya afite mu ikipe ya Rayon Sport, ari nabyo abantu bakomeza kugenda bavuga bati ubundi Ngendahimana Eric we aramara iki muri Rayon Sport. Nkuko bikomeza kugenda bigaragara Ngendahimana Eric ku mukino ikipe ya Rayon Sport iherutse gukina n'ikipe ya Gasogi yabuze umwanya ukina mu mutima wa defense, umutoza ahitamo guhengeka umukinnyi Felicien, bigeze no kuri gatandatu abura umwanya ukina umutoza ahitamo kuzana umwana bita Roger yakuye batiye muri Heroes, uyu rero ni waje gukina gatandatu n'umwana ari wambaye 11 abenshi mwakomeje kugenda mumubona. Umutoza rero abenshi bakomeza kugenda bamugarukaho bavuga bati nibone ko Ngendahimana Eric adakenewe wa mutanze cyase ukabana mutiza kugira ngo ushake abandi bakinnyi baza kugufasha, niba koko bigaragara ko wamutakarije ikize. Ese ibyabaye kuri Ngendahimana Eric ubwo yahuriraga na hari Ngingo Francis Christian muri Police bishobora kongera kubaho muri Rayon Sport? Nibyo abantu bashobora bakomeza kugenda bibaza niba hari Ngingo Francis Christian ashobora gufata icyemezo cyo gusezerera Ngendahimana Eric, nyamara ari we wamwikuriye mu ikipe ya Kiyovu Sport akamuzana mu ikipe ya Rayon Sport, ariko nyine bikaba bikomeje kugenda bigaragara ko Ngendahimana Eric umutoza akomeje kugenda amutakariza icyizere. Akaba ariyo mpamvu rero ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda yifuza myugariro uza gukina mu mutima wa defense, nyuma yo kubona ko Ngendahimana Eric bitagikunze ndetse na Hirwa Jean de Dieu bari baguze bazi ko azakina mu mutima wa defense bitagikunze. Ibi rero bikaba aribyo bituma ikipe ya Rayon Sport igomba gushaka undi myugariro ugomba kuza gukina mu mutima wa defense. Ukomeje kuvugwa cyane ni Manzi Thierry, nubwo ikomeje kugenda bivuga ko Manzi Thierry yaba yaragize gutya akabona indi kipe hanze y'u Rwanda, gusa ariko amahirwe nanone kuri Rayon Sport nuko umukinnyi Ndize Samuel wabazwe cyangwa se wakorewe operation y'urutugu azagaruka nawe mu kwa kabiri, ni mu gihe kandi na Rwatubye Abdul azagaruka mu kwa kabiri. Byumvikane ko ekipe ya Rayon Sport izaba ifite ibisubizo bibiri, ariko kandi bikaba ari ibisubizo by'abakinnyi bavuye mu mvune utakwizera ko n'ubundi ngo bazaba bari tayari 100%, dore ko bazabaje n'ubundi aribwo bakirutse imvune. Bati rero biramutse bibaye byiza bashaka undi myugariro uri gukina uzaza gufatanya nabo, mu gihe Mitima Isaac ari umwe mu bakinnyi bafite ibikizere cyangwa se ushobora kuzaza ubanzanyemo n'umwe muri aba ngaba mu gihe undi ataramenyera.
reka tuve ngo ikipe ya Rayon Sports ifite amakuru menshi, reka twigire mu ikipe y'urucaca cyangwa se Kiyovu Sport. Iyi ngiyi nayo akaba ari ikipe abafana bayo bakomeje kugenda barira yo kwarika. Nyuma yuko ikipe ya Kiyovu Sport bikomeje kugenda bigaragara ko umugabo wita Juvenal Mvugiye akomeje kugenda abwira abafana b'ikipe ya Kiyovu Sport ndetse n'abayobozi b'ikipe ya Kiyovu Sport yuko muri uyu mwaka w'imikino ashaka kwigendera cyangwa se ashaka kuva muri Kiyovu Sport, yatangiye kugenda ababwira kera ko bagomba gushaka uzamusimbura. Bati rero ndago ndi kwibona muri Kiyovu Sport, byanze bikunze ngomba kuva muri Kiyovu Sport nkigendera. Mvugiye Juvenal rero ukomeje kugenda avugwa mu cyiciro cya kabiri mu ikipe bita Asport, akaba ari ikipe ya muri ya Kicukiro. Uyu mugabo rero akaba yarateye intambwe yimanukira mu cyiciro cya kabiri, yegera abitwa ba Rwamanwa ababwira yuko rwose yifuza kugura ikipe ya Asport. Nkuko byakomeje kugenda bigaragara nyuma yuko Fazare irangiye, uyu mugabo Mvugiye Juvenal yakomeje kugenda asezera muri Kiyovu Sport, ababwira ko avuye muri Kiyovu Sport birangiye ko bashaka undi muyobozi ugomba kumusimbura muri ikipe y'urucaca. Mvugiye Juvenal rero kuri ubu ngubu biravuga ko ekipe bita Asport mu cyiciro cya kabiri akomeje kugenda ashaka kwishyuramo amafaranga, ndetse ngo ashaka kuyegukana burundu akaba yayigura. Iyi akaba ari ikipe yashinzwe mu mwaka w'1998, byumvikane ko ni ikipe nayo isaziye mu cyiciro cya kabiri, imazemo imyaka irenga 24. Yagasangwa mu mabara abiri. Iyi kipe rero itarigera ikina mu cyiciro cya mbere, akaba ari ikipe nyine imaze imyaka igera kuri 24 mu cyiciro cya kabiri. Iyi Asport umugabo bita Mvugiye Juvenal akaba ari yakomeje kugenda agaragaza ko ashobora kwerekezamo muri sezo itaha, ndetse bivugwa ko muri fase retour uyu mugabo ashobora kuzaba yibereye mu cyiciro cya kabiri muri ikipe. Si ibyo gusa ariko Mvugiye Juvenal ati ntago bigomba kugarukira aho ngaho, ni imodoka nayo ndayimanukana. Nkuko bikomeza kugenda bigaragara rero cyase nkuko uyu mugabo akomeza kugenda abitangaza, nuko iyi modoka urucaca ruri gukoresha rigomba guhindurirwa amabara, ikaba yafata amabara y'umutuku ndetse n'ibara ry'umukara. Ati rero ati iyi modoka igomba nayo kumanukanywa ikajya muri Asport. Si ibyo gusa ariko ntago ari ukubaka imodoka gusa cyangwa se kuba yakwimanukira mu cyiciro cya kabiri gusa, ahubwo ngo hari n'abakinnyi agomba kumanukana mu cyiciro cya kabiri. Nkuko bikomeza kugenda bitangazwa rero nuko hari bamwe mu bakinnyi bakina mu ikipe ya Kiyovu Sport ngo uyu Juvenal ashobora kumanukana nabo mu cyiciro cya kabiri, bakajya kumufasha kuzamura iyi kipe ya Asport imaze imyaka 24 mu cyiciro cya kabiri, kugira ngo arebe uburyo yakomeza kugenda ayizamura mu cyiciro cya mbere, dore ko ashaka gutera ikirenge mu cyagabaga bagiye batandukanye nk'abangaba basanzwe bafite amakipe yabo mu cyiciro cya kabiri, ba KNC na ba Mudaheranwa Haji. Uyu nawe rero akaba ashaka kwigirira ekipe ye itari Kiyovu Sport, kuko yakomeje kugenda abitangaza muri sezo ishize. Yakomeje kugenda avuga ko rwose gushora imari muri Kiyovu Sport byakomeje kugenda bimuhombya. Ati n'abayovu ntago bigeze bambanira, ati tekereza nayo gutsinda ikipe nka Rayon Sport ubukurikiye wajya kwakira match ukabura abafana. Ati rero ibi ntago byari ngombwa, ati cyo abayovu nabo ntago bambaniye. Juvenal aretse Kiyovu Sport agiye muri Asport. Reka dukomereze amakuru yacu rero mu ikipe y'igihugu Amavubi. Iyi ngiyi igomba gukina imikino ya cyane nyuma yuko ikipe y'igihugu ya Uganda Cranes, iyi ngiyi cyangwa se imisambi ya Uganda, bamaze gutangariza yuko kubera ikibazo cya mikoro batakitabiriye imikino ya cyane. Nyamara muribuka ko ikipe y'igihugu ya Uganda ariyo yaje gusezerera ikipe y'igihugu Amavubi mu mikino yo guhatanira itike yo kwerekeza mu mikino ya nyuma y'igikombe cya cyane. Kuri iyo mpamvu rero ekipe y'igihugu Amavubi akaba ariyo iri guhabwa amahirwe, ariyo igomba gusimbura iyi Uganda Cranes, nayo ishobora gutandukanywa n'umutoza Milutin Micho. Uyu nyuma yo kubona yuko ekipe y'igihugu ya Uganda ikomeje kugenda igaragaza yuko ifite amikoro make itazitabira iyi mikino, uyu mutoza akaba afitanye ikiganiro n'abanyamakuru, ariko ngo icyo biteze ko uyu mutoza agomba gutangaza nuko agomba kubamenyesha yuko avuye mu ikipe y'igihugu ya Uganda kubera ikibazo cya mikoro, kubera ko ibyo akomeje kugenda avunikira yari bwo yaragiye kugera ku musaruro wabyo, ariko nyine bakaba bamweretse yuko nta gahunda bafite.
Byumvikane ko ikipe y'igihugu Amavubi igomba gukomeza imyiteguro yitegura kwerekeza mu mikino ya nyuma y'igikombe cya CHAN cyangwa se igikombe gikinwa n'abakinnyi bakina mu gihugu imbere. Reka rero amakuru yacu tuyasoreza nkuko bisanzwe na Modric ikiganiro kindi muraza kugikurikira amasaha imbere. Ndaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Boyster. Ciao ciao. Nzakujyana kanombe twibire mu birere.